biragoye ko hashira ukwezi atavuzwe izina The Bed mu rugana rw'imyidagaduro aho yagiye aho yanyuze ibyo yakoze iyi gahunda runaka mfite biragoye cyane kwa mubura mu nkuru z'ukwezi cyangwa se cyumweru kuva kuri cyumweru cyatangira kuva muri weekend ishize nibwo twabonye The Bed atubwira ati ngomba kwahereza indirimbo nshya hanyuma umenye ashyizanze amazina agera kuri 5 avuga tubenye izina ry'indirimbo nzashyira hanze ku munsi wa 6/27/2027 umunsi wa 26 harabura amasaha make kugira ngo umunsi ugere ubundi tumenye iyo ndirimbo kimeze cyangwa se tumenye sound yayo yashyize hanze amazina yagira kuri 5 avuga ko uzamenya izina mbere y'abandi ariko muherezo 5,000 ariko biza kurangira kuwa mbere bagomba kuwa kabiri bagomba kuwa mbere bagomba kumuhemba birangira babisubitse babyimurira kuri uyu munsi ariko nabwo ku munsi w'ejo nabwo The Bed yagotse mu itangazamakuru cyangwa se nabwo yatangaje ko atari buze guhitamo umuntu umwe kuko abantu bagize bavuze kuri indirimbo babaye benshi bigoye kumenya ngo wa mbere ni inde nimo bahisemo guhitamo abantu bane ibingira bya bikoze nyuma ko muri ya dari tuvuze tuti amafaranga 5,000 ntagara amafaranga ajyanye n'izina nka The Bed naho ubwo aravuga ati okay reka noneho yagira miliyoni 2 noneho sinyakorera umuntu umwe nyahereza abantu bagira kuri bane ubwo wese afatiye 5,000 ba bracing ko ari bo bahamwe bose ubwo ni indirimbo na none yakomeje kuzamuka muri icyo cyumweru cyose kugeza ni umunsi kirimo kuvugaho izina yamaze kumenya izina izindi ndirimbo yitwa Plenty niyo ndirimbo yazashyiranze ku munsi wa 5 hamwe n'abo bantu bane nabo babahereza amafaranga agira ku 5,000 kuri buri umwe ubwo nabo nyine baba blessing kuri weekend yabo imere neza cyangwa se batangira ukwezi gushya kwa 10 bameze neza nubwo iyo ndirimbo izaba ihari hari na blues melody nawe yamaze hafi byumweru bigera kuri bitatu indirimbo yitwa iyo foza ari kumwe na Byari Baraza bigomenye muri South Solo ya mise cyangwa yamwakiriye Kigali indirimbo bayikoreye Kigali yamashusho yakuriye Kigali hanyuma nawe yari amaze imisa yiteguje indirimbo gusohoka end time yajya hanze iyi ndirimbo nayo itegerezanyijwe amatsiko menshi nyuma ko amaze kumenya nyine uko isounding uko imeze bitewe nuko melody nyine yababanze kubateguza bukabanza mukinjoying iyo ndirimbo nkuko bikoze ku ndirimbo nka sowe niyo gahunda niyo mu bakoresha hanyuma The Bed niwe tuzizina gusa ntabwo tundiri mu gisounding gute nubwo hari ibitekerezo bitandukanye bamwe bavuga bati zameze ko nguko iza meze nka fine girl abandi bati zameze nka can't get enough disi zigiye itandukanye The Bed yakoze cyane ko nyine umwaka urimo urarangira akeneye indirimbo ishyushye iyo muri sama cyangwa se cyane ko nabwo akubwira ati sama nangira arangira so izo ndirimbo rero hari possibility ko izo ndirimbo zasohokera rimwe kandi zose ziri muri mu ndirimbo zishyushye ziraza guhanganira gute rero isoko ry'umuziki w'u Rwanda aba consumer buri muze kuzakira gute niyo mpamvu turi kumwe twese ahangaha tukaza nyuma y'imenyetso turugaragaza uko izi ndirimbo zizaba zimeze dore ko nyine turapredetinga tukamenya no kwifisha bizaba bimeze tugiye noneho ku buryo bwa competition cyangwa se tugiye imbere muri practice za zino ndirimbo ebyiri duhere ku ndirimbo ya The Bed ni Plenty ni indirimbo ubona ko we ku giti kiwe yakoresheje strategy zo gushyiraho competition y'abantu bari butahure iriya ndirimbo nubwo byarangiye ngo babaye benshi ahubwo bakaba bagiye gusaranganya amafaranga akayongera ntekeza kandi igitekerezo yakuye muri radari kuko twabigurutse ko ari make cyane ahubwo akwiye ko yayongera cyangwa se agashaka n'ubundi buryo bundi melody yahisemo strategy zo kwamaza iriya ndirimbo we ku giti kuri social media n'amasound yawe ku buryo icaracara kuri TikTok kuko azi neza ko indirimbo kuri TikTok yo yafashe n'ubundi babyarangiye ni nako isigeze ya none y'imyidagaduro y'umuziki ugezweho indirimbo kuri TikTok yakunzwe iba viral iragenda nibwo buryo abantu bo muri amapiano South Africa bakoresha kugira ngo amapiano kano kanyi bari injyana iyoboye nibwo buryo muri za Marvin Record kwa ba Donny Jazz nibwo buryo ba Diamond Platnumz nibwo buryo muri America bakoresha sound kuri TikTok challenge nibwo buryo buri mpuzamahanga bugezweho kano kanya bivuze ko rero imbere mu gihugu ni abahanzi babiri banini baba legendi bakuru bakoze byinshi mu muziki w'u Rwanda no mu ishobi z'inyarwanda The Bed imyaka 16 mu muziki melody imyaka 14 mu muziki urumva rutanwaho imyaka mike ntago ari myinshi ariko ku bikorwa bararutana cyane buri wese afite ibyo yagiye achievinga bitandukanye n'ibindi byo yachivinze baracyahari ntago bari basaza ngo wenda ngo urugendo rwo rwarangiye ahubwo ubu bageze mu mahina kuko bose bari mu myaka yo kuba bakora ibigwi n'ubundi byaba The Bed yaba melody baracyahari kugira ngo bagire ibyo baka kuri industry y'u Rwanda mu muziki indirimbo nizijya hanze tuzaba tugiye kugira amahirwe yuko noneho ni ba bahanzi bakunze kuba itangazamakuru ryabahanganisha ku magambo no muri interviews n'abandi ku ruhande miyoke akaca hari akavuga dukeneye bato umunyamakuru utunze mikoro The Bed akamuhaza ati ibi nibi melody yajya kuri mikoro yakavuga ibi nibi ubu noneho hagiye kugaragara product z'imiziki yabo ku isoko nubwo ngo abafana ba melody y'abafana ba The Bed n'abafana ba b'umuziki nyarwanda
bagiye kuba none ubwabo bahanganira ku ndirimbo nkuko nundi ubundi umuhanzi yakabaye ahanganira ku bikorwa apana amagambo nubwo n'amagambo ari shop z'ibicuruza ariko indirimbo n'icyo kintu cy'ambere ubwo bakabaye batahanze ku isoko night club kivangurira amaradi yakivangurira abafana bakivangurira abantu bakavuga ngo ndakunda iyi ngiyi ni ndayikunda cyazo kanazikunda zose naga ritegeko yuko wakunda ifoto iyo foto ukanga print ntaga ritegeko kuko bavuga ngo ndumva iyo heze inguni amatwi y'umuntu ahitamo ibyo ashaka kumva ariko showbiz yo ntekeza ko none tugiye kubona akakanya izabiri gutrendinga baraza gukoresha imbaraga zirenze zo bakoresha mu buzima bwabo babayeho mu muziki w'urwanda kubera ko indirimbo ya melody niba successful ya The Ben gafiringa side ya The Ben inshuti za hafi management yiwe abamuri hafi bazabagaragaje intege nke imbere ya melody melody na reboye arimo indirimbo ye nijya hasi mu bijyanye no kuba kuri stream music gucurangwa ku maradio ama challenge n'ibindi byose ikagwinga viral azaba bigaragaje neza ko akoze fopa imbere ya The Ben je hano tuzakushimira n'iminyetso tuzareba ya masama 28 tuzareba kuri za audio mark boom play tuzara night club ngendara mu bubari ndi kumva imiziki ndi kureba ibihabera buzima bwanjye nabo hari kwibera mu bubari bivuze ngo tuzareba urasetse tuzareba none print yarabo ndashaka ahubwo gushaka bari nzajya mbamo yeah. Tuzamenya niba The Ben ahanga hano noneho tugiye kureba niba ikipe ye iri tayari kuba yapushinga indirimbo ku buryo iba viral nkuko siko yabaye viral wabonye ko yarabipostinze kuri Instagram yiwe mu minsi yashize yapostinze indirimbo yitwa sikosa ahantu isohoka nigize kujya ahantu hamwe ni hano hejuru muri hano hejuru kuri hirya hari abahenda kubi cyane abahenda kubi noneho bakishyira mu video arimo kwakora musuze cyane yitwa nde nini kora zwabwira ntabwo azwi ubwo ngo nagari muni cyane so yashizemo iyo ndirimbo mbona abakobwa barahagurutsa no ari bicaye ndavuga ni okay yandirimbo no ubu ngubu nakemeza kuyafashe niba shizemo indirimbo izindi zicuranze bicaye baraho ngaho bisanzwe bava bibinga sanzwe ariko indirimbo ikijyamo mbona ubwo barahagurutse no babwiye ngo indirimbo nziza ni nk'inkorora venke nahise mvuga ni okay yandirimbo no ngubu nakemera kuyafashe hit ntabwo yihishira no muri night club niko bigenda hari indirimbo bakina ugakomeza niba uri kunywa amazi ukaba uyanywa wanywa fanta ukaba uyanywa wanywa agacupa ukaba ukanywa ariko hari indirimbo ijyamo uri no guca tugashyira hasi ukabanza ukayibyina icyo nicyo kikureka ko indirimbo yamaze kwinjira mu sokoro yinjiye mu mikaya yinjiye mu mutwe yinjiye ahantu hose mu bantu nandi mvuga kuri isi kosa imbaraga bakoresheje mu kwamamaza The Ben nazi koresha mu kwamamaza iriya ndirimbo bizakunda ubona yabaye number 1 kuri YouTube mu Rwanda yabaye number yaje ku mwanya wa gatatu wa 13 kuri YouTube muri Uganda yabaye ya mbere mu Burundi yabaye ya kabiri mu ndirimbo zatsinze cyane muri Tanzania kuri Audio Mark yabaye ya mbere kuri Boom Play yabaye yagize amasound 30,000 kuri TikTok mu minsi 4 izi strategy bakoresheje ari batatu The Ben afite ushuzi ko yazikoresha we n'abantu be ntago agaragaza management avuga ko abari kumwe n'inshuti ze cyase abantu bahafi niba koresha izi imbaraga bakoresheje bakongera n'andi mayeri menshi cyane arenza yangaya print izafata melody asanzwe azi neza ko ikintu kitwa promotion ari yo ntwaro kugira ngo indirimbo yigire kure nawe nkuko twagiye tubona akora indirimbo zikaba isere mu mitwe y'abantu kuri indirimbo yitwa ifoto akeneye kongera agakora ibirenze ibyo yakoze ntago azakora nk'ibyo yakoraga kuko ntago kwamaza uwamaza mu buryo mwahubwo urahindura ugashya kuri indi soko aka kanya ndabona abantu bahanzi bagomba gufunguka none bakajya ku itangazamakuru bakamaza ibihangano byabo ntibifunge ngo bavuge ngo twajugunye hariya birijyana ndaza kubabona bari gutanga akazi kuri bakaryuri kuri bari abana kwa Sherry Silver kuri ba Ghetto Kids Triple Ghetto Kids ndabona begereye barange tenge tenge mu TikToker uhagaze neza niba Chris Brown amwegera Diamond akamwegera why not Melody atafata ibyumbi 4 by'idolari ngo abishire range tenge tenge why not The Ben atafata ibyumbi 3 ngo abishire range tenge tenge cyangwa abishire Triple Ghetto Kids why not batafata aba influencers n'undi mu bakayigira yaba ba DJs nibwo buryo mbonamo bakwiye kuba bakamazamo bino bihangano byabo ariko bakanibuka nyine ya maradi yo mu ntara kuko ntago bakibabona ntago bakibi ntago ariko bakijya gukora media tour ari kintu abahanzi bibeshyo bitewe na COVID hanini COVID yatumye bamwe bavuga bati turi kugira imibare minini kuri streams ariko iyo kintu cyatumye habaho effect zo kugira imibare minini kuri streams ariko
by'amibare minini nabura mu baturage basanzwe. Hari umwanzu uvuga ati ngende munini ku buryo nshaka kunira mu cyaramo nkaza ndi munini ariko wajya mu baturage hanze yakigaruka mu bura akasanga namibare afite kuko yibaje za radio za bangano zamucuranga zatumagara no mumenya. Ni mpamvu umuntu ngade nagira arakaririmba indirimbo cyori cyangwa se mbikubwire abantu akavuga ati wow ndi wadari ducereye ugasanga indirimbo nk'amanota nti bayize cyane ariko ariba mbikubwire usanga barize cyane biterwa n'iki nizo mbaraga nyine zakoreshejwe kera cyagiye mbere ya covid ziko babaga bafite nyine itangaza mu kuryo umuntu ararukuna bareze kumwanya munini ati ndirimbo yasohotse mera kuri kwicana nabigende gukina gutya DJ wanga bakayikurikirana ariko ubu ngubu kubera ko bazi ko ngo internet gira ahantu hose nyamara umubare munini w'abantu bari hakurya aho ngaho si ko bajya kuri YouTube bajya kumva izo ndirimbo ntago dufite umubare munini wakoresha Spotify kintu cyo kiragaragara oya abantu bo mu Rwanda bizera muri radio venke bizera muri radio cyane n'ahantu hose none se ama radio muza manga bazina kingaya karo aracyakora n'ubu ngubu ntabwo yahindutse so kwishyiga ku ruhande ro n'indi kosa bakora cyane kandi bakagombye gukoresha hari abandi bantu rikurikira kandi bakeneye kumenya ati yandirimbo nyumva indirimbo nzize ko nayumve kuri radio kandi mu bari muri abanyarwanda nuko biba bimeze cyane so ngiye ku giti cyanjye navuga ko noneho abanyarwanda b'ubwabo cyangwa se abakunzi muziki nyarwanda bari mu nyungu binjiye mu nyungu cyane cyane kubera ko amazije igihe kirekire kinambara y'amagambo who is the best between the band and blues melody timbi ubwo ngubwo abafana ba the band barakubwira the band is the best bitari no mu Rwanda gusa ni number one artist in East Africa bo abakunzi ba the band ko yakubwira kuri blues melody nawe abakunzi bakagwa turi mu type ni gitangaza kutwara yamanitse twareme hamaze igihe amagambo abantu bavuga ati ariko habaye igitaramo cya The Ben na Bruce Melody abandi nabo cyo gitaramo ntago gikenewe ahubwo dukeneye icyo twakwita nka bato bato bagahura ari babiri bakabatoringa tukareba uko biza kugenda ibyo biganiro byaravuzwe ndetse bigera no kuri ba nyiri ubwite aribo The Ben ndetse na Bruce Melody The Ben umunsi wa mbere bamubazaga icyo kibazo hara ku kibuga cy'indege mpuzamahanga i Kanombe bamubwiye ati Bruce Melody kawo yavuze ko yagukubita kunda kanyafu muri bato yakwemeza yagutamo byatara ubundi wowe wagwamo The Ben ku nshuro ya mbere yababwiye ko ibyo bintu ngo icyo byakoreye igihugu abantu bose bakizi ndetse wadateze kujya muri ibyo bintu by'amakompetisiyo byo guhangana izindi nkuru ziraza zavuga ati The Ben yasuni manager muyoboka Alex ahita azana none arongera arabivuga ati noneho niba ari uko mumeze niba mwarabyise gusuna kwa The Ben iyo bato njyewe nk'inshuti ya The Ben nanjye ndabona ko kikenewe nka manager nda ya province hakenewe bato hagati ya The Ben nande na Bruce Melody gitaramo kigacuruza budake kabiri uwitwa The Ben avuga ko atazongera n'umunsi warimwe kuvuga kuri Bruce Melody kakarabye akarabye ayo makuru ageze kuri Bruce Melody nawe avuga ko mu byukuri niba uwo muntu atazongera kumuvugaho nawe bundi nta kintu afite cyo kugira gute cyo kongera kumuvugaho bukeye kabiri The Ben niwe wongeye kurenga ibyo wayivugiye arongera avuga kuri Bruce Melody yarayivayibinze ntabwo yamuvuzeho yafashe indirimbo nyine kuvayibinga indirimbo ye ni nko kumuvuga Bensil kuko niba ubyibuka yaravuze ati n'ubundi reka njye nta kibazo mfitanye na Bruce Melody niwe n'indirimbo ye ndi kuyivayibinga hari message ubutanzi hari message ubutanzi yarayivayibinze so we abantu baranabikunda cyane The Ben yarayivayibinze aranabikunze ariko mubyibuke ko na Melody barabimubaza aravuga ngo Imana imuhe umugisha aravuga ati Imana imuhe umugisha ibyo bintu byatumye interview ze Melody agiyemo nyuma yako yego impuzo zavaga muri The Ben kubera ko nta none se rega ushaka gukora inkuru indirimbo ya Bruce Melody yitwa iyo foto ni indirimbo byatangajwe mbere ya The Ben kizasohoka ariko birinda umunsi indirimbo iyo foto izasohokera abantu bari kuri screen bari kureba artwork yayo ngo niba utari kuri YouTube rwose uri mu manda Venkere yayibasobanura ariko abantu bari kuri radio zengire birahanga ndaza kubibasobanura reka mbanze nkomeze ibo yimedita aho gatoya iyo foto iza ari indirimbo ya collab
ni korabo nyuma y'indi korabo Bruce Melody yakoze ikaba successful indirimbo yitwa When She's Around yashyizemo Shaggy bwa mbere ayishyira hanze yari indirimbo yitwa Funga Match hanyuma akoze remix yayo na Shaggy ayita When She's Around indirimbo yamuzungurukije hirya no hino ntago turaza kubigaruka kuko yako twabonye umwanya wagiye kubigaruka nyuma y'indirimbo rero When She's Around Bruce Melody noneho yagombaga kudutama album gusohora album biranga bahindura itariki n'ubundi baratubwira igitariki yindi bahinduye yariyo ahubwo noneho badutamo indirimbo yitwa So ari single. Mm-hmm. So we saw Bruce Melody avuga ko n'ubuyobozi bwa 155 AM bavuga ko ni indirimbo iri kubajyana ku rwego rure international ako gasongero Shaggy yabagejejeho ako gasongero When She's Around yabateretseho bakisanga muri Good Morning America bakisanga bari gukora ibitaramo muri Leta Zunze za America kakanya bafite video tuwa muri Canada bagati nago dushaka kurekura ako gasongero ni nayo mpamvu tugiye kurekura projet iri international birashoboka ko abanyagihugu mutazayikunda ariko ni projet mpuzamahanga kandi koko ni projet arimo ikinyarwanda so we n'indirimbo ikozwe mu giswahili n'icyongereza n'igifaransa version yayo eh when she's around n'ifite igifaransa kivuga so so bigiye hanze igiye hanze budake kabiri uwitwa BN Baraza cyangwa BNM Baraza yahoza aririmba muri South Soul mu Kenya muzehe ruhara aza mu Rwanda ajya kwakirwa ku kibuga mpuzamahanga ari Kanombe na Bruce Melody BN ahita yirekura avuga ko atewe agahinda no kuba yarakoranye indirimbo ebyiri na The Ben ntizisohoke The Ben ntazisohore hamwe na ariko na none akavuga ko ari ingeso y'abahanzi b'abanyarwanda kubera ko na Mike Kayira bakoranye indirimbo ebyiri nazo nizasohoka hanyuma akavuga ko aje i Kigali gukorana n'uwitwa Munyakazi kubera ko Munyakazi gukorana nawe ibintu bihita bijya hanze mbere yayo makuru yose uwitwa The Ben nawe yadutegurije album anatubwira ko yarangije kurikodinga cyangwa se gukora nawe indirimbo ebyiri yakoranye n'umugabo ukora indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana witwa Mbonyi Israel Ben umwaka utangira akaba yari yaratubwiye ko uyu mwaka niwo mwaka abantu bagiye kumubona abantu bamaze igihe bamushinja ubunebwe bamubwira ngo ntabwo akora ibyo byabitangaje mu kwa 12 rwakoraga ubukwe amaze no gushyira hanze indirimbo ye yitwa Ni Forever ni indirimbo yatuye umufasha we Pamela abantu barayikunze ku rugero rwo hejuru twarabitegereje turabibura ukwa mbere kwa kabiri kwa gatatu aka kanya turi tariki 26 z'ukwa 9 The Ben ku munsi wejo indirimbo ya mbere y'uyu mwaka wa 2024 irasoka tariki 27 z'ukwezi kwa 9 ariko nanone ikibazo mfitemo ko Bruce Melody na BN indirimbo yabo bayitangaje mbere yanarangiye mbere kubera iki bayibitse bagategereza The Ben ubwo igihe yatangaje ko azasohora indirimbo kwa gatanu none n'amakuru ava kwa Coach Gael muri 155 AM ibarizwamo Kennisol ikabarizwamo Compressor ikabarizwamo ba Element nabo bakaba bari kuvuga ko noneho bagiye kudropping umuzigo wabo kutari kimwe yiyo The Ben agiye gusohoreraho iyo ndirimbo kubera iki Kina Music kwa Crema nabo bavuga ngo niba Bruce Melody na The Ben bagiye ku dropping indirimbo icyarimwe kuwa gatanu natwe turashyira hanze umuhanzi mushyashya kuna ni indirimbo sha urende of course bo barashyira hanze indirimbo zirenga imwe kuko ni EP mu gihe cyashize back in days mu myaka yatambutse wenda dusubiza amaso inyuma za 2008, 2009, 2010 na 2011, 2012, 2013 byari ikibazo gikomeye cyane kubona umuhanzi ukomeye mu kibuga ya droppinze ngo na mugenzi wa dropping tuvuge wenda Riderman yasohoye indirimbo muri iyo myaka ukabona King James nawe yayisohoye cyangwa se ukabona Riderman yasohoye indirimbo kumva ngo na Jay Polly yasohoye indirimbo muri iyo myaka ntabwo byashobokaga muri iyo myaka abantu baranekanaga bashakaga amakuru baratinyanaga ku rugero ruteye ubwoba noneho bikarangira umuntu avuze ngo niba Punda agiye gusohora indirimbo cyangwa se Punda niba yashyize hanze indirimbo njyewe reka mbe ndetse ukwezi banze ya Punda banze ngende noneho njyewe nyuma y'ukwezi nanjye nda dropping ariko ibyo ngibyo nkabifata nko gusuna nkabifata nko kutubihiriza twebwe
abagenerwa bikorwa abafana twenjoying izo ndirimbo nkanabitinya nkanabi nanone nkabibonamo nanone nko gutinya irushanwa cyangwa se gutinya competition ariko nanone abahanzi benshi barize eh barize bavuga ati aha je gusohora indirimbo uri indirimbo yo ku munsi rebwe na miliyoni yangirebwe n'ibihumbi 30 kandi maze igihe narimanitse naripashe muremure narishyize ku gasongero cyangwa nje gusohora indirimbo runaka n'abagiye kwisura kandi akora amakuru ariko rero ibyo byose ponde ikintu nababazamo nshaka ko munsesengurira neza izi ndirimbo ebyiri iyo foto ya Bruce Melody na BN plenty ya The Ben binashoboka kisho kuba ari na collab nayo ziraza gushyira ku kadomo competition yabo mu mitwe y'abantu biraza gushyira ku kadomo wa mbere n'indi wa kabiri n'indi biraza gushyira ku kadomo ukunzwe cyane kurusha abandi kano kanya jewe nta nubwo njya mvuga ko wenda abahanzi bari mu Rwanda ari bakunzwe kurusha abandi kuko dufite abahanzi barenga ijana bakunzwe cyane bakinjije muso barakunzwe Riderman ba Bulldog barakunzwe bambonyi barakunzwe sinjya njya mu rugo bavuga ngo wenda uno muhanzi nimero ya mbere kuko ntago twari twabona umuhanzi ufite ibigwi nkuko tona ba Diamond muri Tanzania bagiye bafata ama beat it bagafata za wasafi bagashira ama festival bagakora amakoro bo muzamahanga bagacudirwa nyine ubona ukavuga ati Diamond wenda yasize abahanzi bandi bo muri Tanzania mu Rwanda nta muhanzi genzi navuga ngo uyu muhanzi yasize abandi kuri ibintu birenga 10 ntawe nzi kugeza kano kanya bose baracyarwana nyine no gushaka amafaranga kubaka ibigwi kubaka imiryango kubaka ibigwi ntabwo twe twagira abantu bashobora kuvuga ngo wenda uyu nguyu ntagayigo nakamwe ataciye tumwite ko ari we nimero ya mbere rero kwihangana rihari aka kanya tugiye kubona noneho indirimbo zabo ubwabo nizo zizerekana ngo bafite amakipe azi neza showbiz hano gisimburiming umuhanzi ubwo ndeba babantu bamuri hafi ise bazi neza strategy ikoreshwa kugira ngo indirimbo iva iro mitwa y'abanyarwanda tuyisange ku ma playstation ari ikinwa mu night club aba DJs bayifite abantu nyine mu mitwe yabo ariyo ndirimbo iri kuvugwa hano ni tugiye kureba ngo uyu muhanzi ku myaka ya 16 amaze mu muziki ngo ni The Ben Tiger B noneho ni kongwe ni legend ku kitwa strategy zo kwamaza igihangano cyo tugiye kureba Bruce Melody gitangaza umaze imyaka 14 mu muziki w'u Rwanda amayiri yose yaragerageje tujye kurango indirimbo yitwa iyo foto igiye kubisire mu mitwe y'abanyarwanda niho tuzavuga ngo noneho babahanzi tubahe indabo zabo kubera yuko bazi kwamaza ibihangano kuko si bagiye gusohora indirimbo bonyine hari izindi zisanze mu kibuga basanze ama EP bagiye guhangana n'abandi bahanzi uriya muhanzi kazo muri Kina Music na waraje ku isoko baramita mushya ariko ari mu biganza by'abantu bazi kibuga cyane mu myaka 13 bari muri game bazi ikintu kitwa promosiyo uko gikurwa murabizi neza ko Crema Dragomendeza zi ukuntu indirimbo zamamazwa n'abandi bahanzi nabo bafite ibihangano bagiye ku dropping abishyashya Bulldog na Juno bafite puta ni indirimbo yabaye isere mu mitwe y'abanyarwanda andi w'umuntu na Jaysha Jennifer na yatsinda rya ziriya mpanga nabo bafite indirimbo shyashya hano tugiye kure ikintu kitwa none strategy zo kwamaza igihangano kikajya mu mitwe y'abanyarwanda ari nabwo bizashyiraho akadomo ku kitwa kuvuga ngo uyu muntu afite fan base nyinshi uyu nguyu aracyashakisha hari ikintu ufata yavuzeho karagaruka kuri mu myaka yashize kundi ari bimeza aho umuhanzi abanza gutegereza undi reka bariho mpera mbere ko ngaruka kuri iyo competition y'aba yizi ndirimbo ko arebyiri azize mu zisokera imwe mu mwaka wa 2011 uwitwa Jay-Z yarafite imikoranire na Kanye West ibikoranire remereye cyane kuva muri Lock Nation. So, bakoze bavuze bati tugiye gukora na album ariko wabikora witwa Drake na Lil Wayne bafite gahunda yo kwakora album nawe ubwawe. No barabaneka babona ko bafite iyo mikoranire cyane kuko cyagira Lil Wayne narameze neza none na Drake ubyo arimo kuza byari bishimishije cyane iyo afite abantu benshi bamukurikiye. Jay-Z na Kanye West baravuga bati reka noneho natwe dukore album tuatange kuyisohora. Bayise Watchathon yarasohotse twatange kuyisohora bayisohoye mu kwezi kwa munane bwa yasohotse iyo album akimara kuyisohora Drake na Lil Wayne album bayise bayireka nubwo ubu ntirakorwa bayise bihagarika kubera ko bahanganye cyane muri icyo gihe so icyo gihe rero byatumye album ya Drake na Lil Wayne dasohoka album ya Kanye West na Jay-Z irasohoka ibana neza cyane twaye n'ibintu bigiye bitandukanye so abangaba nabo rero ni bamwe mu bahanzi bahanganye ku nago nduvuga ngo bahanganye mu buryo bwa kuba bavuga ati turangana cyangwa se duhe iki ni iki bahanganye mu buryo soko ry'umuziki mu Rwanda abafana babo cyangwa se ibikorwa byo bavuga bati kana kakoze ibi nanjye nanjye nakoze ibi nanjye nakoze ibi ku buryo nyine bisanga babagiranyije kandi
byo na sinemera kumuhanza mugira nyo ndikore bakura bimwe ariko abafana ubwo bafite kwa bibona bavuga ati nuhura na punita ubwo ati njewe mfana uyu nguri ko niwe nemera kwa bose ara bahanga na bahanga sibyo na bahanga amazi imyaka irenga 10 muri umuziki bafite ibyo bageze bafite achievement bageze buri wese afite icyo yagejejeho umuziki we icyo wamugejeje umuziki exactly so abanga ba rero kintu gihari ni kimwe zira muzi sohokiye rimwe babana bavuga bati ese ubundi baramutse bahuriye mu ndirimbo byagenda gute ese ubundi basohoye indirimbo byagenda bita ahangaye kintu kibugaragaze ni kimwe ni na bya team yabo James yarahamaze ihagaze gute bihuse bimeze bite ikintu kibuza kwerekana ni imbaraga za team zabo zombi za team strategies hano ni wagiye kugaragara igaragara ifatika ni ukore niri butume indirimbo zose zizamuka ku buryo bugaragara cyangwa se ku rwego rwose kwerekana abahanzi ko bimeze neza cyane tumubonye ku murongo wa telefone reka tumwakire James uratwumva Hello. Kamba na bikomeje kwanga. Banza mushireho neza. Banza mushireho kuri Bluetooth. Banza mushireho neza kugira ngo tukurikire nabaze kumwumva. Twamubuze uyu muntu ariko turagira tumubone na. Ego bira bintu ntaga bira bintu byoroshye ni bikorwa buri wese. Nacyo gukomeye cyane. So arimo uvuga kuri izindi ndirimbo zombi. Indirimbo iri bugire self nini cyangwa se imibare minini uko bigaragara hose biba bigaragara nago nonaga ibintu bari bugiye guhisha. Imibare ntabwo wayishije. Bita byerekana imbaraga za team ziri kumwe n'abangaba. Ntaga ikibazo cya B ntaga ikibazo cya Melody abana ni kibazo cy'abakunzi umuzinyarwanda cyo cyo umuzinyarwanda